Thank you.
Ariko kiri hagati na gato ikintu cyose.
이제 자리뿐 아니라 허근의 증언이 있다. 알것도 우리 이제 너는 그렇지 않고 나도 싫었고 왔는데 여기서 하고 있어. 기타를 치면 내년에 갈 수 있어. 뭐 누가 그런 예가 있는지 불불이 유치원에 하고 있어. 기타를 치면 내년에 계속 갈 수 있어. 누구도 많아도 없어. 어떻게 해서 이렇게 보면 혼자 좋은 건 아니라 보면 지금 누구도 이렇게 하면 더 예측할 수 없어. 이때 보이스 그거 무게 아 왔지네요. 그거 처음에 그랬대. 맞죠? 바완디스 그리고 뭐라고? 뭐라고?
akazi ni kenshi nk'ubu ngubu biri gutya yapfuye aho I'm going to come back. Uyu munsi urukiko rwongeye rugaruka hano kugira ngo rukomeze urubanza rw'ubushakira rwa gisirikare na Retired Major Habibu Mudasiro na bagenzi be n'urubanza rw'ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo tugenda tugiye gukomeza ariko babanza bakaza hano uko ejo mwari muhagaze ntimugire hano witeguye kuburana hari ufite ikibazo gitumaza kuburana yego nasabaga ko kugira ngo mburane nuko naba afite imbabazi ubusobanuro wari ubwumvise ejo ngira ngo icyo yifuza no kurusha cyangwa warushaho kugira icyo umusobanurira nk'uko ejo mwari umwana wifuze wumvaga nawe umaze kubyumva wenda washyira na voka nibyo cyangwa ntabwo aribyo uri nde Abarema Jackson nanjye bitewe n'uko nadasobanukiwe neza iby'amategeko nasabaga kunyunganira ku mategeko Desiderio Fred. Ndiye ndasaba wanyunganira kuko mwigisha indegwa harimo ibyo nisanze ntarinze inde
ndumva ikibazo ari ikibazo kimwe ku bantu benshi wenda mwese ntabwo muri buvuge wenda reka mu bicu cyacu cyo cyo buvuga biragaragara ko hari benshi bagiye babisaba n'ubwo bose batavuze ariko nyine nk'uko uje cyangwa bivuga bihabwa ubishaka nyine utabishaka we nta ubundi hari uburyo bubiri umwavoka iyo ufite ubushobozi uramwishyura iyo utabufite usaba urugaga rw'abavoka rukamugushakira iyo bigaragaye ko udafite ubushobozi bwo kumwishyura inzira ziba ari ebyiri ubu rero murahitamo kimwe muri ibyo ntabwo simvuze ngo uhitemo none murafata umwanya murebe keretse niba hari ikintu ushaka kuvuga kitari icyo ndimo kuvuga murahitamo rero birashoboka ko ubwanditsi nabonye benshi batazi no gusoma no kwandika barimo yabafasha uyu mwanditsi w'urukiko akandikira urugaga rw'abavoka abadafite ubushobozi bakamubagendera bakabagendera abavoka biboho bisanzwe bikorwa ariko nabwo iyo ufite ubushobozi bwo kwishyura ntabwo wirirwa ujya muri ibyo ushobora kumutuma umuntu uwo ari we wese akaza mukavugana ukamuha amafaranga ariko iyo utabishoboye bigaragara ko utabishoboye ko abantu bose ntabwo ari ko babishoboye ureba uyu nguyu yashobora gufasha akabandikira iyo utazi kwandika akabandikira noneho akanagutwara n'urwandiko bakaba bakugendera ubona inzira ni izo ngizo ebyiri ziho ubwo rero hari ikindi wabaye ubushinjacyaha ubishaka ariko nyine
nyakubahwa perezida icyo muvuze nicyo twari kuvuganwa kuko hariho gushaka kabone ubushobozi kuko arishyura then abo ngabo babanza bakaba icyiciro wacyo none bakabona kumenyekana ninde udafite ubushobozi noneho akurikizwa procedure isabwa kugira ngo amusabirwe ariko ntabwo ari resheni ya bose ngo baragirwa baravuga ibyo bikorwa kuwerekanye ko adafite ubushobozi ariko ubundi avukana n'umwishyura nibyo twasaba ibintu biri ko buri umwe wese utavuga ko akeneye avoka kugira ngo atazamuha avoka nabonye kandi ataramusabye atazongera kugendeza urubanza kuko ibi bundi bakabibanga bifuze ariko kubera ko ari uburenganzira ntakuka nta kundi byagenda no kubahiriza amategeko ariko none aha ngaha umwe wese akavuga icyifuzo cye atazagira ubutaha abandi baje ngo nanjye namukeneye kandi atabizi uyu munsi reka icyo tukirekere grefe gikemukire muri grefe kirakemukira muri grefe abamushaka barabivuga ukwabo abashoboye kumwishyura baravuga ibyabo abatabishoboye nabo babivuge babafashe bikemukira muri grefe twebwe gusa turabaha itariki dutekereza ko wenda ikibazo cyaba cyavuye mu nzira wenda nk'icyumweru kimwe si byo urukiko kadushyire ku wa mbere uzakurikira ni ku itariki 14 z'ukwa cumi ubwo twongeyeho iminsi ibiri kuri iki cyumweru ntacyo itariki 14 z'ukwezi kwa cumi nibwo urubanza ruzakomeza twizera ko buri muntu azaba afite uwunganira umukeneye dukurikije uko ibibazo twagiye tubisobanura bakeneye guca muri grefe bacemo babandikire
Vamos, Suleiman.
imana yes musaba imana jamari Senjimu kwa janji. Kurujendo isa. Kurujendo ndi kurujendo. Iyo mjalikana isa. Sindi kurujendo. Kurujendo isa. Indi. Abantu bakize nose dusigariye Mana? Njiruwe la Shadraki. Dira riha jadidi. Desiderio Fred. Şumbandı. Evet. Haber vermeyecek su. Divan canberi.